Hello guys, hello my people, ni Defex nk'ibisanzwe, channel yanyu muzi mukunda bita Inox Film. Ndabamenyesha ko abantu tubana umunsi ku munsi muraba agaciro. Hanyuma nawe niba ari ubwa mbere uhageze, wibuke gukora subscribe, like, share ndetse na comment. Wibuke kutwandikira cyane cyane utubwira ngo ni ikihe kibazo wabonye muri video nuza kukibona. Hanyuma nutakibona utwandikira ijambo ngo "Courage". Hanyuma nk'uko muri kubibona rero, uyu munsi ndi kumwe n'uyu musore mumaze kumenyera cyane, benshi muramuzi, ariko niba ari ubwa mbere uhageze, uyu musore ndagira ngo atangire atwibwira. Amazina ni Mustafa nk'ibisanzwe, nkaba ndi umutumirwa w'uyu munsi noneho. Guys, uyu ni umutumirwa w'uyu munsi. None se Mustafa, uyu munsi utuzaniye agaki, dore ko kenshi ujya utuzanira utuntu n'utundi? Uyu munsi ho ni akahe wacukumbuye? Ikiganiro cyawe ngo ni nabyo nibyo, kandi koko ubu hari byinshi dusanga ari byo, ariko hari ibyo njye ntemera ko ari byo. Ubu ngubu birashoboka ko umuntu nabyo nibyo y'uyu munsi, ariko si byo. Birashoboka ko ubwo ugiye kumbwira ukuntu nabyo ari byo. Ubwo birashoboka ko umuntu ashobora gutanga ikintu adafite se? Nabyo nibyo? Nabyo nibyo. Nimba umuntu yatanga ikintu adafite, ko bishoboka ko nabyo ari byo mu matelefone? Wenda ubu ngubu nshobora kuba ntayifite, ariko nshobora guhuza n'umuntu akayiguha. Ni 2000 se? None se, Amafaranga ngo niho tugeze. Ubu ngubu ntayo mfite, ariko mva nkubwire. Masensi. Mva Masensi. nkubwire. Ntayo ufite. Umva nkubwire. Ntayo ufite, masensi. Mva nkubwire. Masensi. Umva nkubwire nyine, banza wumve. Utanga icyo umuntu adafite, ndimo nkubwira, urumva? Ntayo ufite. So nshobora kuba ntayafite, ariko urabona Ukayampa se, ukayampa. Ako naguza n'umuntu akayaguha. Uri kumuzana hande kandi ntabyo ufite? Bimpe, ntabyo ufite. Nyine njye nshobora guhuza n'umuntu akabiguha, ariko akabiguha mu izina ryanjye. Hey, Ariko waba umufite. Nyine njye nshobora kuguhuza n'uwo muntu akayaguha ayo mafaranga ntayo mfite. So guys, niba ari ubwa mbere wageze, turagira ngo ubu agaciro, kuko abasanzwe ahangaha barabizi cyane, ni ab'agaciro, turabubaha. Hanyuma nawe turagira ngo ubu agaciro kurenzaho. Hanyuma wibuke gusharinga ino video niba yagufashije. Hanyuma niba ubona rwose nta kindi kibazo kirimo, utubwire ngo "Courage". Hanyuma yari yavuze ngo gutanga ibyo udafite, mu by'ukuri ntabwo watanga ibintu udafite, ariko bitewe no kubanye n'abantu no ushobora kubitanga, ariko nubwo ubitanga, ubitanga hari aho uhereye, Uburyo. Hari uburyo ufite bwo gutanga. Ufite. Aha urakoze cyane. Hari uburyo ufite bwo kubitangamo, hari ibyo uhereyeho kugira ngo bya bintu ubitange. So guys, rero bibutse ko ni Defex, nari ndi kumwe n'uyu mugenzi wanjye. Ndagira ngo abahageze ubu ngubu bibwire. Mustafa gikomeje ibisanzwe. Ni Mustafa, niwe tubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ubundi ibiganiro byacu ni akagaruka. Ciao ciao.